muzishyiraho ubuyobozi ubu hari abagabo batatu turimo duhatana ngo muzatore mu umwe. Mpayimana Philippe, umukandida wigenga uhatanira kuyobora igihugu, uyu munsi yiyamamaje yambaye umukenyero wa Kinyarwanda, mu ijosi yambaye urunigi rw'amasaro y'umweru ndetse yitwaje n'inkoni y'amabara y'umukara. Ni Mushirarungu mu murenge wa Rwabicuma mu karere ka Nyanza gafatwa nk'igicumbi cy'umuco nyarwanda, niho yiyamamarije ndetse imigabo n'imigambi y'uyu mukandida yagarutse cyane ku byo azakora ngo yongere ikibatsi mu muco nyarwanda. Umuco uzatezwa imbere ku rwego rw'umudugudu, ari naho wa mushinga w'itorero ry'igihugu ku mudugudu uzagerwaho ku buryo bwisanzuye, abanyarwanda bakongera bagatarama bakambara nk'uko nambaye, abahungu bakivuga bakamenya kwivuga, abakobwa bo baragerageza kubyitwaramo neza kugeza ubu, kandi n'urukerereza rw'igihugu rukazajya rutoranya mu matorero mato yo ku nzego z'ibanze, duhereye ku ndangagaciro yo gukorera ku gihe no gukoresha igihe neza. Hakaba rero hari ingamba nyinshi bigaragaramo icyo gitekerezo natanze, harimo ingamba yo gusubiramo imihanda, harimo ingamba yo gushingira umurimo ku gihe, indi ndangagaciro nayo ni yo kuvugisha ukuri, kuko igihe nicyo kigaragaza ko umuntu koko ari havugisha ukuri. Yatanze umwanya abaturage bamubaza ibibazo nawe arabisubiza. Hari akabazo namwibariza kerekeranye n'uburezi ku bana bava mu ishuri bagata amashuri, nta kintu yigeze abitubwiraho icyo azatumarira. Hari abana bataga ishuri kubera inzara, kubera iki n'iki, ubu Leta yashyizeho ko bagaburirwa ku ishuri. Njyewe rero icyo mbivugaho nuko bagomba kurya bagahaga. Yashimye uko abatuye Rwabicuma n'abandi bari bahari bamwakiriye, ariko nabo bashimye imigabo n'imigambi. Yaje adusuhuza yitwaye neza n'umudamu we, imigwi n'imigambi yatanze nta kidutwaye, twabyumvishe mu majwi, amajwi tuzayamuha, dutegereje ibikorwa bye. Ibintu byadushimishije ni umuco nyarwanda yavuze ko azashingiraho n'ibyerekeranye n'igihe, kugendera ku isaha bikaba umuco. Nyanza ni akarere ka 13, umukandida Mpayimana Philippe yiyamamarijemo uyu munsi azakomeza ibikorwa bye byo kwiyamamaza ku itariki ya 2 Nyakanga uyu mwaka. Uwo munsi biteganyijwe ko ziyamamariza mu turere twa Nyaruguru na Nyamagabe two mu ntara y'Amajyepfo. Francine Mutesi, mu karere ka Nyanza mu Majyepfo y'u Rwanda.